Dufite mugenzi wacu uri Dubai, Andrew ka waramutse neza. Ni mu gitondo yego. Waramutse neza. Nibyo waramutse ahangaho ni saa 4:47. Yego, Dubai rero abantu benshi bayizi nk'umujyi w'ubukerarugendo, cyane ko ari n'umujyi navuga ngo wiyubatse mu buryo bwihuse, ni umujyi ubusanzwe, navuga ngo wari ubutayu, ariko iyo tuhageze ukareba inyubako iterambere rihari, ubona ko ari umujyi, navuga ngo mu gihe gitoya wabaye umujyi w'icyitegererezo mu bikorwa bitandukanye, umenyere mu bukerarugendo, ariko kandi ntabwo ari bwo gusa Andrew, hari n'ubukerarugendo navuga ngo bushingiye ku buzima cyangwa se ubuvuzi niba ariko nabyita. Uriyo rero kugira ngo uduhe amakuru atandukanye aho bimeze atubwire no mu buvuzi batanga bavura n'indwara zo mu mutwe. Cyane ko ari nabyo turimo kuganira. Mu makuru wabonye aho ngaho. Nibyo ibyo muvuga nibyo abantu bazi kino gice nk'igice cy'ubukerarugendo gusa, abantu bazi kino gice nk'igice kijyanye n'ubucuruzi, ariko hari igice abantu batajya bamenya neza kijyanye n'ubukerarugendo bushingiye ku buvuzi, aricyo twakwita nka medical tourism cyangwa se health tourism. Nacyo gice uno munsi Dubai irimo kugerageza gukangurira amahanga, kuko bazi ko umuntu ukeneye ubuvuzi bugezweho akenshi babusanga mu Buhinde, babusanga muri Turukiya n'ahandi hirya no hino ku isi, ariko iyo ugiye kureba umuntu uza muri Dubai ntabwo azanywa no guhaha, ntabwo azanywa gusa no gusura ibyiza nyaburanga bya kino gihugu, ahubwo akenshi yiyongeraho ko aje no gusura no kujya mu mavuriro y'intanga, kuko bafite polisi na strategi nini cyane, kuko bemera ko mu mwaka 2020 nibura abantu baje bazaga no kwivuza gusa batari munsi y'ibihumbi 674, ariko abo ngabo bajya kureba amafaranga barasize muri kino gihugu ku bijyanye na GDP cyangwa se umusaruro mbumbe w'igihugu, bakaba barasize nibura amafaranga amadolari y'amanyamerika atari munsi ya miliyoni 778, bakaba bavuga ko byibura buri mwaka bakoze projection intumbero yabo, bavuga ko byibura agomba kwiyongeraho 13% amafaranga ava mu buvuzi. Ni igihugu udashobora kubonamo serivisi ariyo y'ubuvuzi, bafite ibikoresho biri ku rwego mpuzamahanga. Ngarutse gato ku cyo mwarimu yavuze ku bijyanye n'ubuvuzi, cyane cyane ibijyanye n'umutwe, hari ibitaro twasuye byinshi cyane, ko strategi bakoresha kugira ngo bagere ku ntego yabo ni uko bakora n'ibitaro mpuzamahanga ku isi, bafite amabrandi akomeye cyane, aho usanga bafite nka brand ya King's College yo muri London, ugasanga bafite Moorfields yo muri London n'ahandi hose. Ariko kujyanye n'ubuvuzi bwo mu mutwe, ejo hari umuganga twaganiraga tuvuga ku bijyanye n'indwara y'igicuri, atubwira ko igicuri ari indwara ikira 100%, bo babasha kuyivura yifatiranye hakiri kare n'izo ndwara zindi zo mu mutwe, uvuga bitewe n'ibikoresho bafite, bo bageze kuri tekinoloji badashobora no kuvura umuntu ariko babanje kumubaga, cyangwa se iyo tubona amarehabilitation center, uburyo bavuramo umuntu umuganga yirwanga n'umuntu akamwitaho kuva mu gitondo kugera nijoro n'ibyishimo amuha, usanga bitanga icyizere cyane cyane mu rwego rw'ubukerarugendo bushingiye ku buzima ahangaha. Hanyuma ubwo dusoza, harimo ibyo ubona wenda hano services muri ubwo bufatanye hagati y'ibihugu byombi, turabizi ko ari ibihugu byombi bibanye neza, ariko hari icyo ubona ibihugu byombi byafatanyamo n'abanyarwanda, zimwe muri serivisi bajya gushaka hanze zikegera hano imbere mu gihugu? Nibyo Dive, icyo kibazo ni cyiza, kuko ibitaro tumaze gusura ntabwo biri munsi ya 6, ariko ikintu bo baravuga ngo abantu bazi ko ubuvuzi ari ikintu gihenze, ubuzima bwo muri Dubai burahenze bihagazeho muri rusange, ariko wagera ku buzima bwawo bijyanye na sante, ni ikintu bashyizemo imbaraga ku buryo umuntu adashobora kumara n'iminota 20-30 akigera ku bitaro, kuko haba hari abaganga, kuko 95% by'abaganga ndetse n'abaspecialist bakora muri bitaro byanga mu kino gihugu ntagara bafite inkomoko yanga ko deje n'abamirati bangabo bivurira ku buntu, ni nkuko umuntu wese ujyanga bamumobilije ko byibura agomba kuba afite insurance yo kugira ngo yivurize, kuko atabifite ntabwo ashobora kwigondera ibiciro byangaha. Ikindi kirengaho ni uko bavuga ngo ubufatanye bo bafunguye amarembo, ahubwo ntabwo babona ibihugu bya Afurika bigaragaza ubushake bwo kubegera, bavuga ngo n'uyu munsi turamutse tubonye abarwayi baturutse muri Afurika bakaza bavuga dufite ubushobozi bukeya ariko turashaka kwivuza, bati wahino dufite duhe umutima Imana yaduhaye ibintu ntabwo twabura umutima wo gufasha abandi, ariko bati nanone dufite uburyo bwo gushaka gusangiza ubumenyi n'ibihugu bya Afurika, ariko kugeza kuri ubu ngubu ntabari mu kudukomangira, ibihugu bakomeje kugarukaho baravuga cyane cyane Kenya, baravuga cyane cyane Nigeria, ni byo bihugu bumva ko
bakorana cooperation cyane cyane rwango nibindi bijyanye byose twiteguye kubakira abantu training ariko none ikintu bashiramo cyane cyane ukoresha iya kure nk'uburyo bw'ikoranabuhanga kugira ngo bafashe guhugura cyangwa se gukurikirana umurwayi umurwayi ashobora kuza kwivuriza ahangaha agasubira muri Afurika agafata ugere mu Rwanda atagomba kuzongera gutega indege ngaze izo cost atagomba kuzongeraho bakavuga ngo twebwe turamutse tugize amakuru ku murwayi ahari muganga akatwandikira akatubwira ku murwayi yarwaye n'ibindi ndashaka ko mukwicana atwese amaboko rwose amarembo arafunguye ko twabafasha kandi tugakora neza ubona naha abafatanyabikorwa rero ubwo amarembo afunguye Andrew reka tugushimira urakoze cyane.